Muyobozi watubabari. Abakinganyi bari kuza mu nzu z'Imana bakazamuka ino misozi bakaza kuvuga ngo Imana igize ute mirahari wiravuze bakaririmba bagatanga ubuhamya abandi bakaza kwiyereka cyane babanga Imana igira ute ngira bazi kandi itagize ute itabazi nanyumvise hari wewe witwa nde haguruka witwa nde kaje gusenga warekunda ukiri kugarika ibintu n'ukuba kaje gusenga witwa nde witwa Ivona Ivona kino si igitinganyi muri kwa Nisa niki gafite karagakonda ko. Ndagakonda ngakonda ngako kagize mirimo. Mvuga butumwe ni mwiza afite nyashi. Mvuga butumwe ni mwiza. Ndari se bya. Basi kamera mara. Kano gakobwa. Umba unzigire nimero yako. Nako kwa nuza kwa. Ariko uri kwa amabere garihe. Nako kwa senzo gandakazi. Nuko kapize gihungu nabo. Uwo mugabo yambiye ngo abantu babaye batinganye. Yagora. Dahora. Kandi bakaza mukwimisozi ubaje kugira ute gusenga nabo Imana igiye kugira ute kubikisi yakwicara ariko ukanura amaso guca Imana niba ikisi nayo ikakubika me yanaje nje gusaba amatayi ariko Imana imba amatayi muri kumbi cyamuzanye nziza yangiriye neza mutima wanjye mufashwe sa yo mana nziza yangiriye Imana nkabona buri wese ari muzi ese muzi ngo Kristo yaje kugira ngo aze muri twe dukijijwe gusa icyamuzanye ni ukugira ngo abanyabyaha abari bo azana muri twe si byo yemeye niko twari tumuzi adakijijwe ninde wakurikiranye inkuru ya Yesu ageze i Yerusalemu yarigishije cyane ari kwigisha nuko haza hari umukobwa umwe indaya arangije aravuga ati mwigishwa ibyo wigishije byose nta na kimwe ndi gusobanura abantu bose barangije baramuseka Kristo yarabasubije ngo ntago nasanzwe no kureba abakijijwe gusa ahubwo abarwayi abakene abo ngabo nibo yazanwe nabo kugira ngo abahindure namwe rero kubw'uyu musaza nyine tumuzi yo hirya iyo ngiyo ariko birashoboka ko Kristo yamugezeho reka tumutegera amatwi twumve ndafashijwe ndafashijwe niyo mpamvu abagatulika baririmba akaririmbo kavuga ngo abashakashaka Imana, mukomeze iyo nzira, muyereka abayitonda, muyereke igira gahinda, mube n'agakiza, nubwo namenye ngo
Hallelujah, bazikaru mukiro. Amen. Mutega amatwi ijambo ry'Imana. Hallelujah ariko. Amen. Umva shase. Uwo muntu yambwiye ngo tuzi ko inzengero zifunzwe. Turabizi rwose. Kano kanya babafashe. Ngo bagandaza. Mwe muri kugira ngo ndibikomeye. Abasore, abagabo. Mwe mwaje kwitara kugu musozi. Muzi ngo ndibo bafata. Dufatata. Dushore. Niyo mbambabwiye rero. Mwihane mukize. Umwanya gwanyu mwatakaje hanguze. Wavuye muri telefone. Muri kumva? Ndahumva basinye. Muri kumva idayimoni bari mu komedikese. Senge. Kandi binane byo bavuga. Kandi hari n'abazi. Ngo bari mu makomedi. Mukaza mukaza ni telefone. Yego sha. Uyu muzi ya muzika. Muri ko barayo bagira abadiakoni. Mubwibane bwanyu. Mbere zo telefone ya. Muri telefone. Muri telefone. Urakoze mu senge ngo bagira mu ijambo ry'Imana komeza ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Bamwe ndi mu Imana uwo mugabo yambiye ngo ariko ndi kumugeranya n'Imana yambiye ngo Bibiliya zanyu muri kuzifatisha imbabura nibyo mukagendana bida bibaho ngo ni bitelefone ibi telefone mwogera mu nzenge mukaja kuri watswi ufaje ni kuri watswi ako naho abagamo bibiri cyo bure na macenye kagenda byo ngo ni WhatsApp da ngo ni ngo wanzamo aka pastor batukana aka babakijijwe basi ndi ariko abo bajya kuri WhatsApp haja ni kuri WhatsApp kuri WhatsApp ngo no kuri Instagram ngo kuri Instagram abo ngabo imani giye kubagwengeza bagera mu nzengero uri mukuri bakareba ngimikenga nibyo abo ngabo baragwengeje abari kujana nabijo biri haleluya amen none arambira ubu ubu munsi ninyongezo ninyongezo kubayikoreye muri mugihe cyanyuma ariko uri kumba uzagendana n'Imana nayizagendana nawe uzayisuzugura izamugwengeza yeah kino kiri kureba nyingurube y'ishamba haleluya amen ariko menya nababwiye igituma yazanye mu rusengero cha umbi gahore n'amacenye ako pate esitara aba kristo ba bi anishe turabantu basambanye mushire hejuru nda numwe se abanwe inzoga ariko yo no muyireke eh kandi wayinwe kukira ndakibe kindondoro ariko bazababwiri bakagira kinyabupfura numvise ngeso jya oh manare bagahinda kaje icyo Nukuri nguri kundondora umusaza ungana nanje do ngusumbye uruhara data uwo mugabo wambagaze hejuru yambwiye ngo yari yambaye ute yari yambaye ikintu cy'igikanzu haguruka mudia haguruka urabona uno mukristu wawe reba akuraho kuraho icyo gikwembe Pastor utangiye kumukuramo imyenda abahungu bawe bazafata n'umugore wawe dore reba kundu yambaye neza ko nani keza oya kuca kundu yambaye niko nundi yari yambaye oh ni mara we ni mara ariko yari yambaye akandu keza gasana ya shati ya pastor wawe yego afite n'igikoni ha baruri baruri mu mavuta nanje namubonye nabatu yarangwengesha arambwi ngabagore mwihane
abakobwa mwihane hari nibigore biri gucabaga babinyuma ka abaye mukamara gusenga guca mukajya kugira ute mukanwe nzaba mukigobotora mukanwa bya biri byabango ariko ejo mu gikangundiye ejo ariko ndari kuvuga nibyo kangundiye ejo bwo yamufatanye n'abagabo aba nubwo yasize ni kangundiye aha oya ejo urimo komeza amavuta haleluya amen musha umwumbi imana amen noneho uwo mugabo abarambwiye ngabasore bari kumwe umugi nguyu wo kwenda kugwengeza mani ndabarire urarova nuyo uyona uyu wa kanyanga ariko aherutse kwihana uwohe narihanye uya aherutse kwihana ariko bura uwo mugabo yabimbyiye ura unafite agatima ko guheta he oya du uruma mu mavuta aherutse kwihana uzabibona Bambiye kwazaza wenda ruhuka Bambiye kwazaza wenda ruhuka Bambiye kwazaza wenda ruhuka Ndamutumye wenda ruhuka Haleluya we Bambiye kwazaza wenda ruhuka Ndamutumye wenda ruhuka Haleluya we Bambiye kwazaza wenda ruhuka Jambongo. Abasamba ni bari mwe bihana. Abakinganye bari kuza mu nzu z'Imana. Bakazamuka ino misozi. Bakata kuvuga ngo Imana igizute. Miraha. Miravuze. Bakaririmba. Bagatanga ubuhamya. Abandi bakaza kwiyereka cyane. Babanga Imana igirute ngire bazi kandi tagizute utabasa. Nanyumvise? Amen. Hari Wewe witwa nde? Haguruka. Witwa nde? Bakaje gusenga. Bare kundu kiri kugarika ibintu. Bakaje bakaje gusenga. Witwa nde? Witwa Ivona. Ivona. Kino si gitinga. Muriko Nisa niki gafite karaga kobra ke. Nende bavuga nda gakobra nuko kagize. Muvuga butumwa ni mwiza fite nagize mibi. Atenyashi. Muvuga butumwa ni mwiza. Ndari seja. Basi kamera mara. Kabwaye. Kano gakobra. Umba unzigire nimero yako. Nako kwa nuza kwa. Afite amabere garihe. Nako kwa senzo ganda kazi. Nuko kagize gihungu na uwo mugabo yambiye ngo abantu babaye batinganye. Yagora. Dahora. Kandi bakaza mukwimisoze ubaje girute gusenga nabo imana igiye kugirute kubikise yakwicara ariko ukanura amaso guca imana ni ukisire imana ibanza yakoretse byishiwe ariko ndi kubirangiza ariko nganje sibanjanye njaje n'umugongo kuri dukiye hano ariko wihangane mukije reka duhereze witwa nde Murokore asenge imana ni karibu senge ijambo ryarangiye turagushimye kubw'ijambo tumaze kumva nukuri ushimwe uhimbazwe nibyo koko
ubwo uyu mwanya twari tubonye n'ukuri hari benshi kose ku mitima n'ukuri turabigushimiye hari benshi n'ukuri weretse inzira zo guca mu nzima n'ukuri ushimye nsabiye umukozi wawe ijiyo biri umugisha n'ukuri n'urubyaro rwe na madamu urugo rwe rwose Oh, hallelujah. Amen. Umutungi ibiganza tubwenge Imani muhereze iki? Imani muhereze imigisha. Imani muhereze iki? Imigisha. Imani muhereze iki? Mutari kugushwa. Imani muhe. Imigisha. Ndayica ki. Ndayica uri wawe kutari kwimuhereze. Amen. Ndagurampa yanchomeje. Iguhe na kagacuma. Ari kitibazo utashwe tikibazo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Atubiya magambo meshi kandi meza. Nange ngira umugisha ndebye kuri telefone tsanga urusengero rwacu rugize ute rwanje nubatse rugize ute rudafunze. Si umugisha tugize. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ijambo ry'Imana yobu 28:28 avuga ngo kuba uwiteka nibwo Bwe kuva mu byaniko kujijuru haleluya kuva muki mubyaha kugirute kujijuke rero natugiye gusengera abantu hano nabonye abantu bari kwivovota mu mitima yabo ngo ndamataye bagira babona diakoni yafite amataye ari guturisha bakivovota mu mitima ya waruri mu mwa Haleluya ariko. Amen. Ngombye umutungi bigaza bwenye Imani mwese imigisha. Imani mwese imigisha. Bana b'Imana bene data muzi kinsengero zigize ute zifunze. No gusengera ku musozi ntabwo bigize ute ntabwo byemeye. Nanjye nubwo mbafata ngabazana ku musozi ariko bamfashe. Pastor twari. Bamfashe. Banganira urungwiriye kandi kugira ngo nzavuye. Kwaba kugonyo ngo zara. Kenda kishiki akuye. Rero ndagira ngo tubangaguze vuba iyo butije imvura igira ute. Ase waburaye ko ndiko mukishimye. Baburaye basemwe ravuze ngo gukizwa niko gyewe ku rugo mfite ari umuntu ufite kinyamunyu none simbe nagica oya ndugice data mwijura zagira ute azakugirira neza uretse kugishamo bonye mbona ni anastani ambo haleluya ndashaka abantu bashaka kugira nyashi nibaze mbasengere ubundi bareke kongera kugira ute kwivovora amen amen muri mo mwahaguruka mukaza ngabasengere Sengera ako gakobwa kaho ba Yesu atari kubahamagara ngo muze mbasengere abantu bifuza nyashi. Iki ni cyifuza mwazanye kuko umusozi. Abarimo baza kukabasengera. Muze mbasengere namwe mugire mupfukame. Sha. Hajya ngo witwa Ivona Ivona umuntu ashayeretse kunyanga anziza kandi afite amataye yego naje hafi ndazamuye kugira ngo imana imba mataye wenda ibindi mwasanisha imana iracaba gwengeza umva Ivona ngiye kugusenga mu minsi miki naye tuzana nyashi hajya witwa nde murokore nawe wifuje nyashi ngiza rovi nawe umva ngiye pasta kanyaso ndasenga ibarebe nawe ngiye kugusengera byanga byakunda uzane nyashi wowe Ivona ariko kugira ngo usengere ngo uzane nyashi urambeze mu 30 Ndi pasteur. Muri macerero. Ababyeyi bashaka. Mwimpogoza. Watuvugira. Mwanze kugera kwayoboye.
Dore nguwe ni umupasiteri. Uyu buno yari yadutumye ngo tuze gucura. Namaze ni ngewe. Aho mwaje mugira ndantuye. Oya none. Ubu kuza guterera hatunakeneye amaturo tu. Muri ibi bihe tutadasenze ngo turuzure. Indi imbere yanyu tu. Ah. Mukagura madigi. Nyine nsenge barazifunze. Tukatureye barabufunga. Twari twaje kwerera hanga ngo tureko twagandira n'Imana. Iwanyu ntago muhaganirira kandi na bakristo babinsabye nanjye ngo ubugurusa kwateje mu bantu nuko tubabari oya da oya haganirira mwese subwa mbere twa tuje gusenga abantu mwese buri wese nazikubwira tuvugane make buri wese nazikubwira buri wese nazikubwira muyobozi watu babari abarese kandi abarese reka muhere muyobozi watu babari muzirika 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 buri wese azikundi hano kuya abantu babarira ko Ozimu yabo nanjye uranjana njaje ahubwo ni ukenewe ni wowe bashuka muzirika kwaje gucubana ariko iyo bose mwatu babarira koko tutazongera aho uri gutokesha umuyobozi wore ka tubabaka kuve buje ariko nanjye ubona nje kumva kuko bigaragara ko mutumbira munyura gakwaye muyobozi gakwaye imana yakweretse biriya izaturenga yugende cyaha no ngura yugende sha manuka ana ya njaje nawo Zabudzisz, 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 zabudzisz,